Zaburisha. Kurumere, tawabate. Kurumere, alo. Simba, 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 Sim
Tangaza babonye uruhinja nsabe rero kugira ngo bashire uwo muzingo hagaragara nsabe umwana uri kumwe na perezida batambukane murabona ko perezida wagira ngo ni Rudahigwa wagira ngo ni Kigeli wageze mu Rwanda bana yacu mukaba mutweretse uruhinja rwa video rwa indirimbo
z'amashusho za DVD albumu yitwa Urukundo Urukundo rw'Umukiza ruriho indirimbo esheshatu uyu munsi rero tukaba tuzishize ahagaragara kugira ngo zitange ubutumwa ku Banyarwanda ndetse ubutumwa buzambuke n'imbibi bugere hirya no hino no ku isi ndagira ngo mu izina rya paruwase ya Rushubi ntangaze ku mugaragaro uko tushize ku mugaragaro Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu yego urakoze cyane yego uwo mwana nta kibazo arabafashije hanyuma rero yuko iyi CD igiye kugera muri Afrika ikambuka muri Aziya ikajya Burayi ikajya muri Amerika ushumba wacu imana imuhugije hanyuma se mwakwemera tugakomera imana bashi yashoboje ikora murakoze cyane uyu mubyeyi tugiye kumva ishimwe afite ku n'izi ndirimbo ziri kuri uyu muzingo bagiye kubakubitiraho indirimbo imwe ubundi namwe mwe murashaka murabashakira igikoma ushumba nkakwemera mu cyubahiro tubagomba mukaza gusubira mu byimbo mwari mwicayemo hanyuma murakoze cyane kandi dukomere amashu mushumba murakoze cyane hanyuma uyu muzingo nuwo mwana riba hagarara hanyuma murobeshe wabara kama abantu bafite kuma bazanye mu mashakoshi bazanye mu makofi bazanye kuri mobile money no ku mabank we murashakira umwana igikoma sawa ufite bihamya ufatita ugenda n'ibimenyetso Elisa, para mubira, batida tausa, tu
mbonako aho kuwa ari atoya kemerere tumanuke kuri yorodani tuce ibiti tubake aho kuwa aho kuwa aho kuwa abana babahanuzi basanga Elisa baramubwira basi databuja mbonako aho kuba ari atoya kemerere tumanuke kuri yorodani tuce ibiti tubake aho kuba aho kuba aho kuba You see me there.
mirindi yego mureke iri jambo rirangire yego aba nasaba ukaba wasaba ubitsi wacu kugira ngo ubitsi wako ayabikura yazana nta deni ririmo nta deni ririmo batubumbira mu ijambo rimwe rivuga ngo baragukunda hanyuma ufite impano ye ayitambukane ayihereze perezida yimushikirize mujyane muyimushikirize mwembi akibazo sawa ukabera imana amashi nasubira mu mwanya wanyu mu cyubahiro tubagomba babaherekeze hanyuma rero kurara abagenzi barashaka gushimira iyo mana hanyuma rero mushumba Israeli
kurara abagenzi banyandikiye amagambo menshi ariko baravuga ngo wabayoboye neza mu gihe wari uyoboye korari barabizirikana mufitanye amateka bega bari muri gahunda yo kurinda amateka mufitanye hanyuma umwanzi wawe ni umwanzi wabo hanyuma umukunzi wawe ni umukunzi wa korari abagenzi bambwiye ngo baragukunda kandi barakuzirikana kuvana wababera umuyobozi muri korari ukaba n'umuririmbye ukaba umushumba baneshejwe no kuzamurwa mu ntera kwawe hanyuma barakwifuriza ibyiza byinshi wowe n'umuryango wawe kandi barakuzirikana ntaco uzaterura bataguteruje kandi banambwiye ngo bazakomeza kukuzirikana iyi mpano rero aguteguriye urayihabwa nuwo yizanye na vice president kugira ngo vice president niba ari hafi sawa ko ntabure yego sawa mujyane ushumba niyo mpano aguteguriye kandi ha mutima mu bugira bose barabizi amen akoze cyane murakoze cyane Murakoze sanezerwa tujende tumuba tubibira mwamu niba tubabazwa n'abari ngombwa tuzazana kuba mushumba wa paruwasi ya Rushubi aba nabana bawe ubereye umubyeyi banditse amagambo menshi ariko mu magambo ntashobora kubonera amasaha korara abagenzi bavuze ngo baragukunda kandi kuvana wagera muri iyi paruwasi wabereye umubyeyi kandi urabakunda barabibona nabo baragukunda bagusezeranije ko batazaguterana hanyuma mu ijambo rimwe bose bavugiye icyarimwe bavuze ngo bateguye kuzagusura bakamenya iyo muba mwaturutse babyeyi hanyuma babateguriye impano nziza bayishira muri iyi kadire hanyuma ndagira ngo nanone vice president atambuke atambukane n'uyu muntu ushinzwe protocole sawa vice president tambuke kuri abanyamumaro ushira gahinga niba tunezere aleluya tuzanezerwa Hallelujah. Amen. Hanyuma reka mbasabe abantu mufite gahunda yo guteranya ibikorwa bikorewe hano. Muzane ibase iri mu busa noneho muje ira mwihangane muhe stage korari integuze ndabashimiye abantu bava kuri stage umva mujye kwicara aho integuza yari yicaye mwitagurikana mube hamwe ntabwo igiterane cyari cyarangira
abantu mushinzwe kubara mugende Abakomeye n'aboroheje, ayo maraso, ya
yahuje abazungu abazungu nabirabura n'uyu munsi tugiye kure bizimana tugiye gukora tugiye kure bizimana tugiye kure bizimana tugiye gukora Thank you.
ugende gukira babaye uhumurize abakomereze uhakiye baze barebe ufite imana itagihinduka ugende gukira babaye
chizawe ira tangaje Tuzaba mo mu munezero gusa
irya yubu buzima hari ubundi buzima tuzabamo umudendezo turabashitsina bibukira dufite gakondo irushaho kubatiza tuzabamo tutikanga ikibi tuzabamo Yeah!
Amen. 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 Thank you.
Imana yaremye isi n'ibiyirimo nyuma yubaka itorero iryubaka ku rutare iriho umwuka wera muyobozi Kurutare iri umuka wera muyobozi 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 nidukwiriye kwiheba cyangwa se kugira ubwoba iyo duhamagaye ninyiri umurimo Soriste Eduardo. Yes. Mirinde kurwana ubwanyu Satani atabona wae Mufatanye Mufatanye Munganirane Imana izabayobora Mufatanye Mufatanye Munganirane Imana izabayobora Nidukwiriye kwiheba cyangwa se kugira ubwoba iraduhamagaye ninyiri umurimo Yaduhamagaye ninyiri umurimo
Thank you.
ashimwe tumuha icyubahiro ashimwe dushingiye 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 ko yakoze tumuha icyubahiro ashimwe tumuha icyubahiro ashimwe Mubyeyi mwiza cyane mubyeyi unkunda Abimana yahaye ababyeyi bazamura amaboko Haleluya Imana ishimwe ntacyo itakoze Ibyo ngibyo Imana yankoreye yarakoze cyane ntacyo itakoze Imana yakishimwe yoko ntacyo itakoze ishimwe ntacyo itakoze ishimwe Imana icyubahiro tujya kwakira umubyeyi Imana yamugiriye neza twese ntabwo twabivuga ngo tubirangize hari abo yarinze impanuka hari abo yarinze ku maseta ariko uyu mubyeyi sha haleluya Imana yamukoreye ibitangaza sawa tubwira nanjye twibutse gutabara ku Imana Imana yacu ni umukozi w'ubuhanga Hawasana yosu Mubirabura Mubasungu Hawasana yesu Hawasana imana Hawasana mugabo ukomeye witaka Aba yakoreye ibikomeye Mana warakoze
tumuhe icyubahiro imana ishimwe warinze abantu iteraniro warinze abantu bawe mumfashe duhimbaze imana urinda abashumba urinda abana batoya imana yacu n'umukozi w'umuhanga ikibasha kundindira umugabo wanjye mu kazi Hallelujah.
Amen.
Ni na ujapo na kwe
ntacyo twikanga turi kumwe nawe kandi ko zumije zakuturengera umura w'itinya zamaze gusinya akoresha inyantegenge kugira ngo apozisiyoni bigeze iyo bigeze agaragarange akangwa n'ijambo ngo ntibigishote akoresha inyantegenge kugira ngo apozisiyoni bigeze iyo bigeze agaragarange akangwa n'ijambo ngo ntibigishote akoresha ibinyantegenge kugira ngo akoze isoni y'imbaraga iyo bigeze agaragarange akangwa n'ijambo ngo ntibigishote Amen.